Uyu munsi rero ku buryo bw'umwihariko dufite umushyitsi wadusuye hano i Washington muri studio z'ijwi rya Amerika, ngira ngo nsabe rwose abanze atwibwire. Nitwa Rujugiro Tribera Yabatwa, nkaba ndi umunyarwanda kandi nkaba n'umurundi kuko nabaye Burundi imyaka myinshi, nkaba mba muri South Africa. Muba muri South Africa, Afrika y'Epfo. Afrika y'Epfo. Niho mukorera, niho mutuye gusa? Niho ntuye, nkagira n'ibikorwa, noneho nkakora ibindi ahandi nturutse South Africa. Ndabashimiye cyane bwana Tribert Rujugiro Yabatwa kuba mwigomwe igihe mwari mufite hano Washington mukadusubana kuri rya Amerika kugira ngo tuganire birumvikana. Si kenshi abantu nkamwe badusura hano. Ndabashimiye cyane rwose ku buryo bw'umwihariko. Kuvuga Tribert Rujugiro Yabatwa ku banyarwanda n'izina rizwi, muzwi nk'umunyemari, muzwi nk'umuntu ukora mu rwego mpuzamahanga, ariko se iby'umwihariko kuba twumva mu kanya mwatwibwira kurushaho, mwavukiye mu Rwanda? Navukiye i Rwanda, mbayo abariho ntangirira amashuri ariko mpava ntanayarangije. Mfite imyaka 19 ngende Burundi. I Burundi ndahaba kuva muri mu mwaka wa 60 kugeza mu mwaka wa 90. Mu mwaka wa 90, muri 87 ingoma zihindutse, uyo yafashe ubutegetsi yakuyeho bagaza, mba mu bantu yafunze, maramwe imyaka 3, ngira Imana ndamucika. Hanyuma kubera ibyo byo gucika, ntekereza ahantu nshobora kuba ntazahurira nawe cyangwa ngo abe yantera izindi ngorane, bituma ngenda kuba South Africa, abariho mpera gutangira ibindi bikorwa kuko ibyo nari mfite Burundi yari yabifashe. Guhunga kuva mu Rwanda kujya mu Burundi, mugahunga mukajya muri South Africa, n'urugendo? N'urugendo kuva mu, ariko urabizi muri iyi myaka y'iki gihe hari indege, ntabwo ari ibintu bigoye, kandi buriya iyo uhunga biterwa n'ikikwirukanye. Niyo mpamvu n'ubundi muzima mwavukiye mu Rwanda mujya mu Burundi, mujya muri Afrika y'Epfo, no guhunga ibibazo? Navuga ko ari ibibazo kuko ndakeka ko nta utazi ibyabaye mu Rwanda mu mwaka wa 59 na 60 twari mu mashuri, noneho bashaka kutwica abandi banyeshuri kubera biriya by'amoko, dutoroka dutyo tugenda i Burundi. Ngezeyo sinashobora kongera kugira amashuri, noneho nshakisha akazi ndatangira ndakora, mbayo noneho ngera aho mva mu kazi nakoraga njya kwikorera. Kwikorera ku giti cyanyu? Ku giti cyanyu. Ubwo ni muyihe myaka tuvuge? Mu myaka ya 70 nari maze nk'imyaka 10 nkora akazi, nabanje gukorera leta y'Ababiligi muri 60 nkora muri post office. Ni hambere? Hambere. Hanyuma yaho nkora mu kintu cyitwa gasoko petrol, cyitwa SEP, cyakoraga cyabikaga ibitoro by'u Rwanda, Burundi na East ya Congo. Muri 70 niho nahavuye ndagenda ntangira kwikorera. Nibwo mwatangiye kuba rwiyemezamirimo, mutangira akazi kwishakishiriza imirimo? Kwishakishiriza imirimo, ntangira ku bintu bya transport, biriya byo gutwara abantu. Urazi kera abantu bagendaga mu modoka ziriya z'amakamyoneti, ugapakiramo ibintu hejuru yabyo, ugapakiramo abantu bakakuriha. Naho nahereye. Naho hereye, turasubira inyuma mu myaka za 60, turi muri 2013, u Rwanda rwabonye ubwigenge mutari mu gihugu, ariko hagati aho mwaje no gusubira mu Rwanda. Mbere yaho se ari muri Afrika y'Epfo, tuvuge no mu Burundi aho mwabaye hano abandi Banyarwanda, ntimwigeze musubira mu Rwanda? Ntabwo nasubiye mu Rwanda muri 94, aho intambara irangiriye ya FPR, ariko hagati ya 60 na 94 ntabwo nigeze nsubira i Rwanda. Nabaga i Burundi mpavuye njya muri South Africa. Etienne, wenda ngize icyo nanjye nabaza, utubwiye ubuzima wanyuzemo, imirimo wakoze. Iyo urebye usanga ari ibintu abantu benshi banyuramo, gukora muri serivisi za transport, ibintu nk'ibyo. Ariko nk'uko mugenzi wanjye yabivuze kare, iyo uvuze izina Rujugiro Yabatwa, yaba umunyarwanda, yaba umurundi cyangwa se umugande cyangwa se umunyafurika y'Epfo, iryo zina bararizi.
iryo zina watangiye gute kuryubaka byagutwaye ikingana urabizi buriya kubaka izina biterwa ntabwo ari ibintu ukora n'ubushake ibintu bikorwa n'ibikorwa byawe iyo ufite ibintu ukora bishimishije abantu cyangwa bifite akamaro abantu abantu barabimenya bakakumenya ntabwo nigeze nkora ikintu na kimwe ngo kugira ngo mbe iryo zina ryamenyekana ahubwo nakoze akazi kanjye nkora ibyo nshobora mfasha abo nshobora gufasha ibyavuyemo ni byizanye ntabwo ari ibyo nari nagendereye ariko gukora abenshi barakora ntabwo bagira nk'aho mwagize hari ibanga ryihariye mwagira muti ibanga ntabwo ari ibanga ryanjye genyine ni ry'umuntu wese ushaka kugira icyo ageraho bwa mbere ugomba kumenya aho ushaka kukabuzi icyo wifuza kugeraho bwa kabiri ugakora ibishoboka byose kugira ngo ukigereho kuko ikintu cyose kigira igiciro niba ushaka gukora ngo ugere ahantu ntabwo uzakora ngo ugeze saa kumi ngo uvuge ngo isaha yo gutaha irageze ugomba kubyihatira hanyuma iruhande rwabyo nubwo wakora cyane nubwo waba uzi aho ujya hari ibintu bimwe ugomba kwitondera nko kumenya yuko ibyo ukora byose ubikorera kandi unabikoresha abantu ukamenya kumenya abantu umuntu wese uwo ari we wese uguciye iruhande n'uwo ukoresha kubura umubiri wawe ukamuha agaciro ke akwiye hakaba kumenya kugendera ku ijambo ryawe niba uvuze ikintu naho wakivuga hanyuma ugasanga wibeshye ariko kubera ko wakivuze ukacyubahiriza ntabaciye se mu ijambo bwa na Rujugiro muvuze mu kanya ko mwasubiye mu Rwanda 1994 mwinjana no mu muryango wa FPR bamaze gufata ubutegetsi FPR mwakoranye muti FPR ntabwo mukuri FPR itangira siho nari mfunze muri 1997 1990 nsohotse mvuye mu munyururu wa Buyoya mpura nuko hashize ukwezi kumwe niho FPR yateye Rwanda ariko ijya gutera umuntu wafashije mu kuronka impapuro zo gusohoka mu kuronka visa zo gushobora kujya kureba abana banjye muri Suisse yari Fred Rwigema akaba rero atarasobanuriye ko nta mwanya yabonaga nahunze ndashaka kujya kureba abana abona nta mwanya yaronka wo kusobanurira ibintu bya FPR arambwira ati ntacyo hari ibintu nifuza ko tuganira ariko ubu nta mwanya wegenda nihashira nk'ukwezi uzanyara kugaruke tuganire umunsi nagarukaga ngeze Nairobi menya ko bateye Rwanda noneho abana muhiraho yari yatelefonye mbere yo kugenda i Rwanda barambwira bati hari umuntu wa telefoni bampe nimero ntelefonye umwana umwe wo muri FPR aranyitaba nuko ninjiyemo ndagenda nsanga abantu ubwo hari he aho ngaho hari muri 90 mu kwezi kw'icumi umunsi batera nageze i Nairobi bucya ngenda i Kampala nsanga bateye ninjiramwo ntyo ntazi uko bimeze ariko muri byose nari mfite igitekerezo nk'icy'abandi banyarwanda bose bari bafite cyo kugerageza gusubira mu gihugu cyacu noneho kuva aho nkora ibyo ibishoboka byose ari ukubafasha ku giti cyanjye ari gusaba bagenzi banjye b'abacuruzi ngo babafashe n'abandi bantu batari abacuruzi tuziranye noneho dukomeza dufasha dutyo kugera twinjire mu Rwanda birumvikana kwifuza gutaha mu gihugu ni indoto ya buri wese wahunze igihugu muri make nk'umunyemari mwari mumeze mutyo mwafashije umuryango wa FPR ku buryo bw'umwihariko birashoboka kuko hari ibintu buri umuntu wese akoresha ibyazi mu mimenyere yanjye y'ibintu bya management y'amafaranga n'iki narabafashaga gukurikirana amafaranga yaje icyakora hajya n'ukuntu umuntu ashobora kurondereza kugira ngo ashobore kugera ku byo bashaka ariko ni ukuvuga ko nawe noneho wakoraga mu kigega cyawe ukagira ayo ushyira muri uwo muryango wa FPR nta muntu n'umwe
ukuyeho no kuvuga ngo abanyarwanda n'abantu b'abanyamahanga babonaga ikibazo cy'abanyarwanda aradufashije. Urumva rero ntabwo nari kusigara, ntabwo nari kubinyuma muri abo ngabo, ariko sinavuga ngo hari icyo narushije abandi gufasha, kuko hari nk'abakecuru baronkaga udufaranga duke yabafashije two kugira ngo abana babo bakora babafashije ngo bashobore kwitunga, bakizirika umukanda bakadutanga kugira ngo intambara igende. Urumva ntabwo navuga ngo kubera ko gye natanze ijana uri agatanga rimwe ngo hari icyo namurushije, oya, icyabarwaga ni umutima umuntu yabitanganye. Birumvikana nyuma y'imyaka 20 mu muryango wa FPL ufashe ubutegetsi mu Rwanda, namwe birumvikana mwari ku isonga, none hafi imyaka 20 irangiye muri hanze y'igihugu nanone. None gutaha se n'urundi rugamba? Ibyo oya, nta gatoya, kuko kugenda kwanjye kuva i Rwanda ntabwo ari ikintu gifite aho gihuriye n'abandi banyarwanda, ni ikintu cyo kugita cyanjye ubwanjye. Reka mfatire ahubwo, ubuse mwiyita impunzi cyangwa? Oye, nta na gatoya, ntabwo niyita impunzi, ariko nta nubwo ushobora gusubira i Rwanda. Impamvu ni iyihe? Impamvu ni uko urumva FPL irwana hari ibintu yarwaniye, hari ibintu by'intego yagombaga kugeraho. Nari umwe rero mu bantu bageragezaga, nari mu cyama muri FPL, ndi muri komite executive, nkaba umwe mu bageragezaga ko izo ntego twashinze tutazinyuraho. Aho mboneye tutangiye kunyuranya nazo cyane, nkabona icyama gitangiye gufata uwundi murongo atari uwo mbona twari twagendeyeho mu ntango, niho nabasezeye nge mfata inzira ndavuga nti nge sindi politisien, ntacyo nshobora guhindura, ariko nta nubwo ushaka kuba mu bintu bitari ku murongo. Bwana Rujugiro, uvuze ko wari mu buyobozi bwa FPL, wari mu buyobozi bwa cyama, usibye n'ibyo wari no mu kanama ka perezida gashinzwe kumugira inama. Ni ukuvuga ngo ibyo aribyo byose hari ukuntu wari ufite ubushobozi bwo kugira ngo bimwe mu bintu bibe byahinduka. Hari inzitizi wabonaga cyangwa se wahuraga nazo zatumaga ibyo bitekerezo byawe kugira ngo ibintu bihinduke bitakwemerwa? Cyane ndakeka ko niba wanyumvise nicyo nashatse kuvuga, kuko bwa mbere iyo uri mu cyama, icyama si cyo gitwara. Cya kabiri, iyo uri umujyanama ugira umuntu inama ariko ashobora kutayikurikiza. Ndakeka ko aho icyo nashatse kuvuga ni uko nabonaga izo nama mbagira n'ukuntu mbona umurongo twagenderaho binyuranye n'umurongo bakurikiza, so batanyumva. Kuvaho rero nsanga ntakaza umwanya byiza naba nigiye iruhande. Iyo muvuga ngo bakora ibi batanyumva, mu by'ukuri abo ni bande? Umuntu yavuga ati namwe mwari murimo? Icyo nanze ni ukubamo, justement nanze kubamo mu ndani cyangwa he? Oya, kubamo muri abo ba kuko twagiye tugamije gukora ibintu twumvikanye uko bizakorwa. Tugeze ahantu mbona batangiye guhindura umurongo, ntabwo bikigenda nk'uko twabivuganye, niho nafashe inzira zo gukura mu akanya. Ubu umve muri abo ba, ubu tuvugana nta cyabo batoza kugeraho nibishoboka, ariko abo ni bande? Ntabwo mbazi. urabazi kundusha ni abategetsi, ntabo bicyama, ntabo nyine bakora ibyo bintu, ntacyo turabita bo naba. Hanyuma ariko ikintu gikomeye cyane muri iminsi cyagarutsweho ni imitungo yanyu mu Rwanda, cyane kiriya kigo cyanyu UTC, ikigo cy'ubucuruzi gikorera kiri mu mujyi rwagati, umujyi wa Kigali. Hari umuntu umwe watwandikiye mu kanya kuri Facebook agira ati, ese Bwana Rujugiro ayabatwaye yitegura gukora iki ngo asubizwe imitungo ye? Ese azabikora ari hanze y'igihugu? Nibyo ahubwo buriya ntabwo nibiriya byagaragaye, kuko mbere ya biriya habanje muri 2008 nari mfite ikibanza kitwa Kagarama, baranyandikira barambwira ngo icyo kibanza ngo barakintwaye, kandi ari ikibanza afitiye title nta kose ririho ntacyo. Muravuga ba? Niba district yabo ya Gikondo, Kicukiro. Iranyandikira irambwira ngo iragitwaye, babwira ko ntabona impamvu bagitwara. Noneho banyohereza ibaruwa barambwira ngo nimbereke konte bampa amafaranga, ariko amafaranga y'intica ntikize atarakwiranye n'icyo kibanza. Ntabwo nigeze mbasubiza, ndabihorera. Mbona yuko ninjye hanze nkabivuga nzaba ndiho nononera
u Rwanda kubera wenda abantu bakeya batumva intere generali bareba inyungu zabo bwite ndabiceceka noneho nyuma yaho muri 2010 hasohoka ibaruwa ku bantwaye passport ngo passport yanjye ibaye canceled hamwe na n'umuryango wanjye bakazana abahungu banjye bose passport was canceling ariko tribe rujugiro yabatwa n'umunyarwanda n'umunyarwanda ariko baranditse yuko kuva ubu passport yanjye ibaye canceled sinzi uko wabivuga mu kinyarwanda iteshejwe agaciro agaciro eh donc ni nko kuyinyambura hamwe n'umuryango wanjye na boss hanyuma urabona ni ibintu bitari bifite icyo bintwaye kuberako mbere yo kugenda mu Rwanda nari South African nari mfite passport ya South Africa nta iyo passport yari yo kuvuga gusa ngo nshobora kwerekana ngo ndi umunyarwanda ariko mu kugenda no kuronka amaviza byaranyoreraga gukoresha ya South Africa nabyo nanga kubishyira hanze kuko nabonaga yuko bishobora kwerekana izina ribi ku butegetsi buhari ndabyihorera buriya rero nibwo haje kiriya kibazo cyo gutwara UTC bavuga ngo hari komisiyo ireba ibintu bitagira bene byo byandagaye ariko igitangaje bakandikira ubuyobozi bwa UTC n'ibyo bintu bitagira bene byo niba byandagaye wakwandikira ubutegetsi uti bavuga ikindi bavuga muri twavuganye n'abashinzwe ubushinjacyaha mu Rwanda hari igihe bavuga ngo babifashe kuko hari ibyaha ukurikiranwa icyo ni ikindi nari nibagiwe kukubwira mbere yuko bafata UTC naronse ibaruwa yuko amakonti yanjye nayo umudamu wanjye aba bayafashe muri Access Bank bavuga ngo bariho baragira criminal investigation ubundi uko nzi muri criminal investigation baranakubwira baranaguhamagara baranakubaza bakanakubwira n'icyo bakwinvestingaho mbere yo kugira ngo bagufatire ibyemezo kugera ubu nta kintu n'umunsi nta kintu ndamenya cy'iyo investigation hanyuma igituma biriya bavuze atari byo ni ukubera ko iyo biba byo banabyandika kugera umunsi wa none nta kintu kindi kirasohoka cyo kuvuga ngo UTC turayifashe cyangwa se ibintu bya Rujugiro turabifashe atari igikaratasi gisa naho ari polikopi iyo komisiyo yanditse kivuga ngo ubuyobozi bwa UTC kuva uno munsi nimubwire abantu bo muri UTC amafaranga bajye bayashyira ku konti yacu nicyo kintu cyonyine nk'abantu batwumva bwana yabatwa umunyemari nkamwe n'umutungo mufite n'ubushobozi ndavuga ubwenge rwose n'ubushakashatsi mukora mu gushora umutungo wanyu no gushakisha nk'uko bavugaga muti icyateza abanyarwanda n'abanyafurika imbere mukumva mutakorera mu gihugu muvukamo icyo mwumva kibura cyane cyane muri Afurika no mu Rwanda kugira ngo abanyemari nkamwe mushinge imizi ibibazo Afurika ifite turebe ko nibura byakemurwa hakoreshwa abantu nkamwe n'iki munda kibura ikibura nuko navuga ngo ni demokarasi navuga ngo ikintu kibuze iyo igihugu imiliyoni 10-12 zihagarariwe n'umuntu umwe akaba ari uzitekerereza akica agakiza nta hantu icyo gihugu gishobora kuba uwo muvuga ni nde ndavuga ega na Afurika yose usanga abaperezida bose bafite ububasha burenze igipimo umuperezida ashobora kwambura ashobora kwica ashobora gukora icyo ashaka ari hejuru y'amategeko ko mubaha muri Amerika niko bimeze biratandukanye ibintu umuperezida wa Kongo cyangwa w'u Rwanda cyangwa wundi akora Barack Obama hano yabikora hari amategeko nicyo kibuze rero muri Afurika none nkamwe amategeko ni umuntu umwe akaza agashinga amategeko ye ese bwana ayabatwa kiriya kigo cy'ubucuruzi cya UTC waba ari wowe munyemari ugifiteho ububasha wenyine cyangwa se hari abandi bantu bafitemo imigabane ku buryo bari mu Rwanda bashobora no kuvuga ngo dufitemo imigabane iki kigo ntago kigeze kirekurwa cyangwa se ntago umuntu yagitaye barahari ku buryo bw'uko icyo twakoze umunsi tugira inama biriya bibaye naravuze nti ko ngewe ndi hanze nkaba ntari mu Rwanda ubu nigiye bari chairman wa kiriya kigo noneho ubu chairman mbuhaye uwundi muntu umwe mu banyamigabane dufatanije ndamubwira ubu wowe noneho ba chairman abari ugaragara imbere ya leta ariko ntibashaka kumwumva aha wenda mbere yuko turangiza mu ntaza gucikwa
natanze message nifuza guha Kagame. Kuri uyu munota muti rimwe kabiri gatatu nibi abaturage b'ibihugu bakamerwa neza n'iki mwatubwira aho mbajije ikibazo kigoye cya politike ariko ndakigusubiza kubera ko nifuza ko yanyumva akumva n'abanyarwanda bwa mbere ikintu cya mbere message ya mbere namu ni ukutitiranya n'u Rwanda ngo niba jyewe mvuze ngo Kagame ntakora neza ngo bavuge ngo nanga u Rwanda ntabwo Kagame ari u Rwanda agomba kwitiranya n'u Rwanda. Icya kabiri nuko agomba gutandukanya ibintu. Hari abanyamategeko, hari inkiko, narekeze kora yo kuzinjiramo. Ngo niwe umujuje acira urubanza uko tabishaka buke yamumanuye muri gereza. Ntabwo ibyo bintu bifite ahantu bizageza u Rwanda cyane na ubwe bizamugeza. Kuko umuntu umwe ntabwo ashobora kureberera miliyoni 11 ngo abone ko zose zifunze amaso nta kintu zizi ntacyo zibona ari we wenyine ubona ariko se ntabaciye mu ijambo bwana Rujugiro mwarakoranye hafi hafi tugize kuvuga gatoya ko mwari muri ko mukanama ka hafi kamugira inama kabisa ibyo bintu mwari mugejejeho ikitumvikanamo ni iki ko mwumva gata atabyumva oya erega umuntu buriya ntabwo ahinduka gutya ngo nk'ijuru ngo arahindutse yijimye no ni ibintu biza buhoro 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 ugasanga rero niyo muri kumwe ubunaka ukavuga uti ah kariya nakamucitse kazaki ukongera ejo hakaza hakandi noneho bikaza kugera ahantu bimera nkacyakira ure cyuzuye amazi washyira mu gitonyanga akamene ahubwo mfatiye kuri iyo ngingo bwana ayabatwa hari nandi makuru amazi gihe avugwa atangazwa namwe mwarayumvise aho inzego z'ubutegetsi mu Rwanda zavuze ko mwaba mufatanya n'imitwe irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda ikorera hanze y'igihugu hari ibyavuzwe n'ubira cyavugwa ko mwaba ahubwo murabitubwira mukanya mufatanije na barimo General Kayumba Nyamwasa, Colonel Patrick Karegeya n'abandi bantu n'indi mitwe irwanya ubutegetsi ikorera hanze y'igihugu. Mwarabyumvise. Ibi mwe mubyakira mute mubivugaho iki? Ibyo kabisa barabivuze kandi naramwoherereza message. Muyoherereza president. Muyoherereza president Kagame. Nyicisha ku bantu bashobora kuyimugezaho baramukumubwira ko ntabwo mfite intere nimwe na ntoya muri politike ko kandi nta na rimwe nzigera subira kujya mu kintu cyatera u Rwanda ku mpamvu izo arizo zose ubabazwa no kuba ubu ngubu itungo yawe irimo gufatirwa ukaba noneho nta n'uruhare urimo kugira mu guteza imbere u Rwanda mbabajwe no kudashobora kugira uruhare rwo guteza imbere u Rwanda imitungo ntabwo imbabaje uko ari amazu nta mapune afite ntazayashyira amapune ngo ashobora yajyane hanze wari umukuru w'igihugu wundi wigeze kubikubwira yeee hari uwabivuze nta mapune afite ari hariya ashobora kuyitiza imyaka ibiri itatu hazagera akagaruka nk'yasubirane nk'uko nasubiranye BTC bantwaye sosiyete mu Burundi bayimarana imyaka itandatu ariko narayisanze nubirakora nari amazu zayasanga hariya none se tugarutse ngo amazi arashyuha ntiberwa wambeho gutaho kwanyu mu Rwanda aho mwavukiye muravuga muti kurwanya u Rwanda n'intwaro ntibirimo gukora ibi n'ibi ntibirimo kandi mwavuze ko mwinjiranye na FPR i Rwanda muzasubira mu Rwanda bigenze bite ntabwo nshobora no kudasubirayo niba kondisiyo yo gusubira mu Rwanda ari uguteza intambara nzabemera ngume hanze nta ntambara nzateza ikindi nuko ntabwo nemera nta kintu cyatuma mbona uko Kagame yakoze agahinduka ntabwo nakwemera ko na Kayumba adashobora kwinjira atyo ngo yungire ahinduke abe nkawe wumva niba
niba narananiranywe na Kagame navuga ngo noneho ubukayumba ni ubaye umuntu muzima tuzajyana. So kuva aho ngaho rero ntabwo kabisa ndi kumwe na Kayumba, kandi noneho nge ku bwanjye barabizi ko tutari kumwe, barabizi ko nta intere mfite na ntoya yo gutera u Rwanda, gusa ntabwo nzi ikibatera kubikoresha, ni igikoresho bafata bakabikoresha. Turwanuke ku mwuga w'ubucuruzi ukora cyane, uherutse gutangariza ikinyamakuru kimwe cy'i Buganda yuko gushora imari mu Rwanda ubu ngubu ariho bimeze nk'aho ari ugutumwanya, kuko igihe ari cyo cyose ntabwo uba wizeye iyo mari yawe. Ibyo bintu wabivuze ubihereye kuki? Birababaje kuko ikintu cya mbere urazi no muri constitution z'ibihugu byose babanza gutanga garanti y'umutungo w'umuntu, ko umutungo w'umuntu uri ntavogerwa. None se ahantu bashobora kukwandikira ngo wowe ngo inzu yawe ntigira nyeneyo kandi ari wowe babyandikira ngo turayitwaye, ubumva aho hantu ari ahantu wagira abantu ngo nibashore imari? Bwana Rujugiro, ufite imitungo myinshi hirya no hino ku isi mu bihugu 10, ukorera ubucuruzi mu bihugu bisaga hafi 22. Uriya mutungo wo mu Rwanda urakubabaje? Nta na gatoya, nicyo nakubwiye, ntabwo mbabaje kabisa. Gusa ikimbabaje ni uko ibyo bakora bizononera ekonomi y'u Rwanda, bizononera ubukungu bw'u Rwanda gusumba uko gihe binyononera. Nge niyo mesaje nabahaye mu Cyongereza, ndababwira ngo niba babona iriya UTC bakabona inzu yanjye cyangwa ikindi kintu cyose mfite mu Rwanda gishobora kugira icyo cyabafasha, nibakinsabe nzakibaha. Nagira ngo condition nshyizeho, ntacyo musaba ikindi, ntacyo usabye ikindi, nzakibaha. Nkibaha nkibatije, nkibaha gute, ariko nzakibaha. Ariko bo gutesha u Rwanda agaciro ngo abashoramari bahahunge kubera ko bagenda bambura ibintu by'abantu. Bwana Ayabatwa, wenda tugera ku musozo w'ikiganiro, wakunze kujya mu ngendo nyinshi na Perezida Kagame uhamagarira abanyemari mu bihugu bitandukanye gushora imari yabo mu Rwanda. Uyu munsi iyo muhuye nabo banyemari ubabwira iki? Ngirimana, kuko ntabo duhura, kuko abantu benshi bashoye imari mu Rwanda birinda ko twahura, kuko turamutse duhuye i Rwanda bakabimenya kandi bazabimenya babagira nkanjye. Barabyirinda cyangwa murabyirinda mwe? Oya, nge ntabyo nirinda, sinabyirinda. Bo barabyirinda kuko kugira ngo imitungo yabo idatwarwa, kugira ngo batajya aho nagiye, baranyirinda, barampunga. So ntabwo duhura, ariko duhuye nababwira ngo sore, mumbabarire, ntabwo nari nzi bizashyika. Abo ni abanyemari mubwira? Abo naba narigiriye inama yo gushora mu Rwanda, ubu bakaba bari mu wenda babona ko ibintu bitagenda neza, nababwira ngo mumbabarire, ntabwo biriya nari nzi ko bizagera hariya. Nagira ngo duse nk'abanzura bwana Rujugira y'Abatwa, mpereye ku buryo mwazamutse mwubaka umutungo wanyu, nk'inama tuvuge mwagira nk'abantu bakiri bato, abantu bashaka kugira ngo ba rwiyemezamirimo batangiye kuba bashora imari mu bikorwa byazamura igihugu, ikintu mwabwira muti mwakora mutya, icyo mwabwira muti mwakwirinda iki, n'icyo mwatubwira? Inama nabagira, ikintu cya mbere bagomba kumenya icyo bashaka, icya kabiri ni ukwirinda gushyira amafaranga imbere. Ntabwo umutungo ari amafaranga, umutungo ni ugukora ukagera ku cyo wifuza kugeraho, kandi iteka ukabikora ubikorana n'abandi, ukirinda kuba wahemukira abandi kubera amafaranga. Amafaranga ntuyashyira imbere, ugashyira imbere akazi kawe, ibindi bizaho. Birumvikana ngo ararikwa ntashira, ariko twishimiye cyane kuba mwaje hano i Washington mugasura Ijwi ry'Amerika hano muri studio zacu, tukaba tuganiye mukatuvunguriraho, hari byinshi twaganiriye ku mwanya ni muto. Ndabashimiye cyane kumpa ubu buryo bwo gushobora kugeza iki kiganiro ku bantu b'iwacu banyumva. Niba ari byo navuze wenda bitabanezereye bambabarire, ariko nta kundi nari kugira. Murakoze. Nanjye ndabashimiye bwana Tribere Rujugiro Ayabatwa. Ntabwo bisanzwe aho Rujugiro Ayabatwa Tribert yatanze amafaranga kugira ngo agomeze gukorana bya hafi na Perezida Yoweri Kaguta Museveni. Ibi ngibi ni inkuru ikomeye cyane mu karere. Mbahaye ikaze hano iwacu Rwanda, twibanda amakuru akomeye havugwa muri politiki, umutekano na diplomasi mu rwego mpuzamahanga. Inkuru iti: Perezida Yoweri Kaguta Museveni yanze inkunga y'abatavuga rumwe nawe
kugira ngo barwanye ikiza coronavirus yakirana nayombi amafaranga yo mu biganza bya Rujugiro Tribert ayabatwa ni intambara karondura mu yindi sura esi intambara n'induri buyikize mu gihe icyorezo cya coronavirus gikomeje kwibasira ibihugu bitandukanye ku isi umunyemari Rujugiro Tribert ayabatwa yifashishije ibikorwa afite mu gihugu cya Uganda atanga inkunga yageneye guverinoma y'icyo gihugu mu buryo bwo gukomeza kwiyegereza abayobozi n'abaturage b'icyo gihugu inkunga ya Rujugiro yakiriwe mu gihe abatavuga rumwe na leta ya yereka guta Museveni ya Uganda bahejwe cyane mu bikorwa byose byo guhashya coronavirus muri icyo gihugu Rujugiro wavuye mu Rwanda ashinjwa ibyaha bitandukanye biremereye birimo kunyereza imisoro ubu numwe mu baterankunga b'ibikorwa by'iterabwoba babigamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda cyane cyane ibikorwa by'umutwe w'iterabwoba wa RNC ya Fawuse ni Kayumba Nyamwasa nk'uko leta y'u Rwanda ibivuga ni ibikorwa bibera mu gihugu cya Uganda aho bahawe rugari ndetse bagakingirwa ikibaba n'ubutegetsi bwa Perezida Museveni kuri uyu wa gatandatu nibwo byamenyekanye ko Rujugiro Tribert ayabatwa yahagiye Uganda impano ya miliyoni 250 z'amashiringi ya Uganda mu kwiyererutsa mu maso y'ubuyobozi bwa Uganda iki gikorwa cyanitabiriwe n'ibitangazamakuru bikomeye bivugira ubutegetsi bwa Yoweri Kaguta Museveni n'ikinyamakuru Chimp Reports ndetse n'ikinyamakuru Soft Power ni ibitangazamakuru kandi bihabwa inkunga ikomeye ndetse n'amabwiriza n'urwego rw'ubutasi bwa gisirikare muri Uganda CMI bikunze kunyuzwamo icengeza amatwara ryibasira u Rwanda mu buryo bugaragara nka bimwe mu bishobora kugaragaza ikimpano ya Rujugiro ayabatwa Tribert Rujugiro ihatse iyi nkunga yatanze kuri Uganda ni mu gihe u Rwanda rwakomeje gushyira hanze ibikorwa byose by'iterabwoba bibera mu gihugu cya Uganda Rujugiro akomeje kwiyegereza abayobozi ba Uganda ari naho hera amanyanga yo kunyereza imisoro no kwigura ngo akingirwe ikibaba byose bigatangira atanga ruswa kugira ngo agaragare neza imbere y'abategetsi muri iki gihugu ikinyamakuru gikomeye The Standard cyo giherutse gutangaza uburyo inzira nk'iyo Rujugiro yayikoresheje inshuro nyinshi akigarurira ibihugu bitandukanye ahafite inganda zitabi akabyishyura amafaranga ariko kuko iyo mikorere iyo itashobokaga mu Rwanda yiyemeza kuruhunga aruvamo ubwo yatabwaga muri yombi i Londres mu mwaka w'2008 hagende kumpana puro zatanzwe n'ubushinjacyaha bwo muri Afrika y'Epfo uyu mushinjacyaha yamushinjaga kunyereza imisoro binyuze mu bucuruzi bwa magendo bw'itabi Rujugiro we yumvaga ko mu buryo bworoshye u Rwanda ruhita ruzamura ikibazo mu buryo bwa diplomasi mu rwego mpuzamahanga kubera ko Ubwongereza bwagerageje gufata umuherwe warwo ubwishongozi bwo kwiyumvisha kw'ibyaha by'umuntu ku giti cye byari kuba umutwaro wa leta y'u Rwanda ngo nibwo bwatumye acika ku gihugu cye cy'amavuko kubera iyi mitekerezo yo kuvuga ngo ntiwandwaniriye reka noneho njye nkurwanya uyu Rujugiro Tribert ayabatwa ari mu nzira ikomeye yo kwitera icyuhagiro mu buryo bugaragara mu gihe cyose gishize Rujugiro muri Uganda yakomeje kwigaragaza nk'umushoramari usanzwe ushishikajwe no gutera inkunga abatishoboye ariko akiyegereza muri umunawe wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni uyu na wundi ni General Salim Sare igikorwa nk'iki cyo kwiyererutsa kikaba bumwe mu buryo akoresha mu kugira ngo ubutegetsi bumurebe ijisho ryiza ari nako akomeza ibikorwa bye byo gutera inkunga iterabwoba ku Rwanda ibikorwa binashyigikiwe cyane bikomeye na Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda muri ibyo bikorwa byo gutanga impano ze muri Uganda Rujugiro ahagarariwe na Gilberto Kon na Alphonse Rutayisire mu mazina y'inganda ze nka Meridian Tobacco Company na Reef Tobacco and Communities Company muri iki gihugu cya Uganda icyo gikorwa ngo cyanabaye mu bihugu 9 aho Rujugiro afite ibikorwa bitandukanye ku mugabane wa Afrika n'ahandi kwishi biruka gutangazwa ko mu mugambi wo gushyigikira ibikorwa bya Rujugiro muri Uganda Perezida Yoweri Kaguta Museveni aheruka kwemerera Rujugiro gushora miliyoni zisaga 20 z'amadolari ya Amerika mu gace ka Western Nairo mwaka wa 2013 mu minsi ishize byatangajwe ko Rujugiro yasinya amasezerano y'ubucuruzi na murumuna wa Museveni General Salim
akakandwa naho abarirwa mu mamiliyoni z'amadolari muri ayo masezerano ku General Sale yahawe imigabane mu ruganda rw'itabi rwa Rujugiro ingana na 15% nawe amwemerera kurinda imari ye muri gihugu ndetse no mu karere aho afite inganda ze zikomeye. Bivugwa ko iyo Rujugiro hari mu gihugu cya Uganda mu murwa mukuru Kampala arindwa kurusha abajenerali ba Uganda ndetse n'abahungu we bakarindwa gutyo. Iyi ni imwe mu mpamvu muzi igaragaza uko inzego z'iperereza za Uganda zabaye inzira gushaka abayoboke ba RNC muri Uganda. Perezida Yoweri Kaguta Museveni uyu yigeze kuvuga ko atazi Rujugiro ku mugaragaro gusa. Mu kiganiro yagejeje ku bayobozi mu mwiherero wa 16 w'abayobozi mu mwaka ushize, Perezida Paul Kagame yavuze ko Rujugiro Tribert aya batwa afite ibikorwa bye mu gihugu cya Uganda ndetse ateri inkunga bagamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Nyamara ngo Perezida Yoweri Kaguta Museveni yigeze kuvuga ko atamuzi. Ati rimwe Museveni yambwiye ko atazi Rujugiro, ngomba kumwereka ibimenyetso byerekana ko amuzi. Arambwira ngo ikibazo mwe abanyarwanda mukwiye kumenya gutandukanya politiki n'ubucuruzi. Gusa mu ibaruwa Perezida Yoweri Kaguta Museveni yandikiye Perezida Kagame mu kwezi kwa gatatu mwaka ushize wa 2019 yemeye ko azi Rujugiro ndetse ko bagiranye ibiganiro byagejeje no ku gitekerezo cyo kugurisha imitungo ye mu gihugu cya Uganda. Gusa Museveni yavuze ko niba Rujugiro akiri ikibazo ku Rwanda rwakoresha inkiko zo mu gihugu cya Uganda mu kugaragaza ko atari inkunga ibikorwa by'iterabwoba, imitungo ye igafatirwa yose. Ibyo bigasobanura nako amunzi bitandukanye nibyo yigeze kubwira Perezida iyo Kagame ubwo baganiraga ku kibazo cya Rujugiro Tribert aya batwutera inkunga ibikorwa bya RNC mu gihugu cya Uganda. Inkuru Karundura twabagezagaho nuko Perezida Museveni yanze inkunga yose iva mu batavuga rumwe nawe mu butegetsi muri Uganda, agashaka uburyo yakira inkunga yatanzwe n'ibiganza bya Rujugiro Tribert aya batwa muri iki gihugu mu rwego rwo guhangana n'icyorezo cya coronavirus cyugarije isi muri rusange. Gusa bakurikiranira hafi iby'iyi nkunga bakavuga ko ubu ngubu Perezida Museveni mu gihe hari ikibazo cy'ubukungu bwugarije isi akomeje kwishaka uburyo bukomeye bwo kwiyegereza abafite agafaranga nka Rujugiro mu kugira ngo amatora y'umwaka utaha mu gihugu cya Uganda y'umukuru w'igihugu ari nayo ashobora gutuma aguma ku butegetsi cyangwa se hagasimburwa kuri uyu mwanya hagomeje kwiyegereza. Uyu Rujugiro ubarirwa mu baherwe bakomeye ku mugabane wa Afurika ufite agafaranga, bityo rero na Rujugiro agafashwa guhungabanya umutekano w'u Rwanda nk'uko imigambi migari ye igaragara, nk'uko yagomeje gufasha uwitwa Faustini Kayumba Nyamwasa nubwo we yakomeje kumubera ikibazo mu gihe yoherezaga inkunga. Bikavugwa ko uyu Faustini Kayumba Nyamwasa yagiriraga nigere mu ishyaka rya RNC, ishyaka Leta y'u Rwanda yita ko ari ishyaka ry'umutwe w'iterabwoba. Gusa abakurikiranira hafi ibinyamakuru byo muri Uganda byagomeje gusingiza kenshi uyu muherwe mu nkuru zikomeye mu bitekerezo byitwa ngo iby'umuherwe kubashaka guteza imbere ibihugu biri mu nzira y'amajyambere bakamuha rugari. Uyu Tribert yabatwa Rujugiro uwe yagiye agaragara nk'umuntu mwiza muri Uganda, ariko u Rwanda kenshi rwagiye rumushinja ibyaha bikomeye birimo kunyereza imisoro yagiye avugwaho kenshi, ari nabyo twagarutseho tukwerekana uburyo yahunze igihugu mu rwego rw'uko yatashakaga kwishyura imisoro ku bikorwa yari afite mu gihugu nk'u Rwanda. Gusa nyuma y'uko Perezida Yoweri Kaguta Museveni amwemereye gushora imari ya miliyoni 20 z'amadolari ya Amerika mu gace ka Western Nile mu mwaka w'ibihumbi 2013, ahangaha ngo Perezida Museveni hari byinshi yasinyanye mu masezerano akomeye ari nayo asa neza n'ayasinyanye na murumuna wa Perezida Museveni General Salim Saleh yo kuba yamuhaye imigabane isaga 15% mu bikorwa bye by'itabi muri iki gihugu cya Uganda. Abakurikiranira hafi ibijyanye n'ubu shabitse mu gihugu cya Uganda cyangwa se ubucuruzi bavuga ko Perezida Museveni ari umwe mu bantu bafite inganda zikomeye muri iki gihugu, ariko akenshi akifashisha
bamwe mu bantu bava mu bindi bihugu n'uyu Rujugiro Tribere ayabatwa ari muri abo ngabo bava mu bindi bihugu bagatwara amafaranga yabo kugira ngo bajye gufasha Perezida Museveni gushaka uburyo yakigarura ku butegetsi ari nacyo gituma akenshi ashaka guhutaza umutekano w'ibindi bihugu ubu ngubu magenga biravugwa neza ko atavuga rumwe na Perezida Tshisekedi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo atavuga rumwe na Perezida Kagame atavuga rumwe na Perezida wo mu gihugu cya Sudan yefo icyo bita Salva Kiir nawe ntibavuga rumwe yewe na Perezida Uhuru Kenyatta wa Kenya kubera ikibazo cy'ubutaka bupfa Uganda na Kenya ubu ngubu naho bikaba bitameze neza none se ibi Rujugiro na Museveni barimo barakora muri iminsi bishatse gusobanura iki kubijyanye n'umubano w'u Rwanda na Uganda mu gihe u Rwanda rushinja Rujugiro gutanga amafaranga n'ubundi bufasha ku mitwe ishaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda ariko Museveni akakorana bya hafi n'uyu Rujugiro ese umubano w'u Rwanda na Uganda uzakomeza kuba mwiza mu gihe ibi byose bigenda bibera ku karubanda ngayo ngokorero ni wacu Rwanda tuvuga byinshi bikomeye ku makuru arebana na karere u Rwanda by'umwihariko murakoze cyane.